few moments later. Singufashe eh erega ariko ndabivize kuzizana nabikubiye ko tuzahura gira gira nino rabona narengeje nabari bamenya no biguru ndabivira tano se nkuri eh kamanye jara ugundaje ndwe mukara genda uragenda so tamaye amafaranga ibyo so bagutumye bingana n'amafaranga nako yagenda utayamana shaka ko tukozanya we No problem, brother man. Why are you running? Why are you running? To get in the shower, I'm going to get a car.